Imana ibamugisha. Reka banze nakire umutware wanjye kugira ngo abane natwe mu izina rya Yesu. Reka tumusengere. Data, mu izina rya Yesu turagushimye, turakubashye kuko uri Imana, turakubashye kuko uhambaye, tugushyize hejuru kuko ushobora byose. Mwami, turi imbere y'ubwoko bwawe waremye, ducishijwe bugufi no kugira ngo ijwi ryawe riganze, icyubahiro cyawe abe ari cyo gikora, imirimo yawe itangaza, ibyo ushaka aba ari byo bikorera aha. Kiruta byose uhangane n'imbaraga z'umwijima kugira ngo icyubahiro cyawe kiganze. Uduhere amahoro munsi y'iki gisenge, umugaragu wawe imbaraga n'amavuta bimwuzure, umukoreshe birenze ibindi bihe byatambutse, mu izina rya Yesu, amen. Abo hanze namwe muzamurira Imana icyubahiro. Haleluya. Tugiye gutera haleluya y'ubutsinzi. Tugiye gutera haleluya y'ubutsinzi. N'abari ku muhanda, abari kwibarabara nabo batere haleluya. Ibendera ry'Imana rizamuke kuri iyo mihanda kugira ngo n'abadakijijwe bumve baze kumva ijambo ry'Imana. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Abahano haleluya. Abo kwibarabara haleluya. Komera Imana amashyi. Amen. Ndabasuhuje watanze yitwa Pastor Nzayikiriki Joseph. Uyu akaba ari umufasha wanjye Imana yampaye. Ni kadi Imana yampaye. Wakomera Imana amashyi. Bahagarara imbere yanyu ni iby'agaciro kuvuga Imana mpagaze imbere yanyu. Bwira mwene so ngo urasa n'ubwiza bw'Imana n'ukuri. Yewe bahagaze imbere ndabona mukeye, mubwire ngo urakeye. Amerika dusangire ijambo ry'Imana. Mufate Bibiliya turazifite. Ni igitabo cya mbere cya Samweli, urwandiko rwa mbere rwa Samweli, igice cyaho cya mbere. Reka wera ku murongo wa mbere. Hari umuntu w'iramatayi musofimu umugaba w'Abefurayimu yitwa Elukana, yari mwene Yerohamu wa Elihu wa Tobu wa Sumu y'umwe Efurayimu. Yari afise abagore babiri, umwe yitwa Hana uwundi Penina. Penina niwe yavyara, ariko Hana yari wumva. Yama ava mu gisagara cy'iwabo ko umwaka utashye, akaduga ishiro gusenga no gushikanira Uhoraho nyine ingabo bimaze. Kandi bene Eli bombi, Hofuni na Fineyasi, bari abaherezi b'Uhoraho aho hantu. Umunsi Elukana yatanga kw'ikimazi, yakwa imitigiri Penina umugore wiwe n'abahungu biwe n'abakobwa biwe. Ariko Hana yamuye umutigiri ungana n'iyabo kabiri kuko yamukunda. Ariko Uhoraho yaramuzivye kandi mukeba we yama mushinyagurira akamutera intumbu kuko Uhoraho yamuzivye. Amen. Amen. Simbuka kuri 17. Kuri 17 haravuga ngo maze Eli aramwishura ati nuko niwigira amahoro, Imana ya Isirayeli iguha ico wayisavye. Amen. Haleluya. Haleluya. Reka duhereze Imana yacu icyubahiro. Ngiye kuganira n'abantu babiri hano muri iri teraniro. Yesu nashimwe. Ni amagambo musanzwe mwumva yo muri Samweli igice cya mbere. Haleluya. Ijambo rirakubwiye ngo hariho umuntu witwa nde? Witwa Elukana. Yari afite abagore bangahe? Yesu nashimwe. Elukana yari afite abagore babiri, ngo umwe yitwaga Hana undi akitwa Penina. Kandi ijambo ry'Imana igaragaza neza ko Hana ariwe wabanje kuza mu rugo, niwe wabanje kuba umugore wande wa Elukana. Haleluya. Hanyuma
nyuma haza kuba ikibazo cy'uko Hana atabyara. Bigaragara neza yuko haleluya Elukana yabonye ko umuryango we ugiye gucika. Arangije azana Penina ahageze arabyara, ngo abyara abahungu n'abakobwa. Haleluya. Ndagira ngo mubwire ngo ibikugeraho byose bibi ntabwo biba byakozwe na Satani, hari ibyo Imana yemera ku buzima bwawe bikagusohoreraho kugira ngo imbaraga z'Imana zigire gute zigaragarire ku buzima bwawe. Tuyihereze icyubahiro yo kubyara. Rero teme y'ijambo iravuga ngo ugiye gusingira ibyawe mu gihe gikwiriye. Reka mbisubire, mushobora kuba utabyumvise wenda bo ku muhanda. Ugiye gusingira ibyawe mu gihe gikwiriye. Amen. Ngo Hana ngo Uwiteka yari yaramufunze iki indibya. Yesu nashimwe. Hanyuma ngo amaze kumufunga indibyara, Elukana abona yuko atakibyaye kandi umuryango we ugiye gucika. Bishatse kuvuga ngo Imana yagufunze indibyara cyangwa iyo utabyara witwa iki mu Kirundi? Kimwe nk'ikinyarwanda. Amen. Haleluya. Tuyihereze icyubahiro yo kabyara. Vuga ngo ubushake bw'Imana bujya buba ku muntu. Haleluya. Imana mu gihe gikwiriye ishatse hari ibyo igihagarika, hari ibyo igihagarika mu rugo rwawe igihagarika, mu kazi kawe igihagarika, kugira ngo imbaraga z'Imana zigaragare ku buzima bwawe. Haleluya. Mu gihe gikwiriye kugira ngo Imana iza yigaragaze aho ukorera, abavuze yuko birangiye, ababonye yuko upfuye, Imana ikaza ikagaragara. Ariko ndagira ngo mubwire ngo iyo bitari byakabya cyane, bwira mwene si ngo bitarakabya cyane, Imana ibiretse. Haleluya. Mwibuke ngo Penina yajyaga mukina ku mubyimba ndetse akamusuzugura bigize gute bikabije, kubera ko yabonaga yuko Imana yamugiriye neza kandi yaraje nyuma. Haleluya. Yaragize gutera ikamuha abahungu n'abakobwa. Bibiliya itubwira neza ko uwo mugore Hana yari mwiza, ngo kandi yari akunzwe n'umugabo we nde Elukana. Ariko ikibazo yari afite ni ukutagira gute kutabyara. Tuyihereze icyubahiro yo kabyara. Haleluya. Imana igira ikiguhereza kuri uyu munsi. Imana ikugirire neza kuri uyu munsi. Imana icecekesha abanzi bawe. Haleluya. Hari abantu bajya bagukira ku mubyimba bakakurebera muri iyo desite uriho. Haleluya. Muri icyo kibazo ufite bakabona viziyo yawe ntabwo uzayinjiramo, bakabona papase yawe reka. Ariko nagira ngo nkubwire ngo Data wa twese wazibuye inda ya Hana. Haleluya. Agira ibyo azibura ku buzima bwawe, agira ibyo afungura ku buzima bwawe. Ndabumva tera haleluya mu izina rya Yesu. Haleluya. Izina ry'Imana yacu rihabwa iki? Icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Penina ngo yajyaga mukina ku mubyimba. Reka mbabwire, ntabyo uzi bijya bigukina ku mubyimba. Uzi ko uvuka uri umusore uri umujene. Haleluya. Ukaniga amashuri ukayarangiza, yewe ukabona masters, ugatinda kubona akazi. Umuntu wize university akakwicarana ku ntebe y'icyubahiro. Warubizi ko bikunda? Tuyizamure icyubahiro. Njye kugutangariza ngo abicaye mu mwanya wawe bahaguruke, urangiza wicaye. Abicaye ubanza mukabyumva. Wari wicaye mu mwanya wawe hatamukwiriye, nahaguruke wicare mu izina ryawe. Wicare mu izina ryawe. Ihereza icyubahiro. Niba ubyumva neza yizamurira icyubahiro. Haleluya. Ndagira ngo nuza gusenga
gusenga ugira ibyo wimura, kuko data yambwiye ngo hari ibyo aje guhindura, hari ibyo aje gutegeka, hari ibyo aje gufata agasuzuguro ku buzima bwawe. Izina rya Hana nirishaka ribe rigutinzeho, ariko uyu munsi urakira Samweli. Uyu munsi urahindura iki? Amateka. Amina, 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 haleluya, haleluya. Tuyihereze icyubahiro yo kabiri. Bibiliya yatubwiye ngo Kandi igihe cyarageraga ngo umwaka utashye, yarangiza agafata ibitambo cyangwa babyita iki mu kirundi? Ibimazi. Haleluya. Ngo agafata ibimazi ngo agahereza Penina n'abahungu be n'abakobwa, yarangiza Hana ngo akamuhikira imigabane ibiri. Bivuze ngo yari ari mu buhanuzi bwo kumubwira ngo nubwo utabyara ariko muhaye n'iki niyo mwana uzabyara. Tuyihereze icyubahiro yo kabiri. Vuga ngo Imana ntabwo igisonga. Bwira mwene songa Imana ni igisonga. Imana yumvise Hana igihe cyo gusenga, hari aho byageze ndetse no kuvuga birabura. Mubwire ngo birabura. Vuga mubwire ngo hari igihe bibura. Vuga ngo hari igihe bibura. Agera igihe cyo kwicara mu itorero. Haleluya. N'umutambyi akajya mureba akavuga ati ariko Hana, uzageza ryari no gusinda? Uzageza ryari no kunywa vino? Uzageza ryari kuborerwa? Haleluya. Abatumva ikirundi, kuborerwa mu gusinda mu Kinyarwanda. Haleluya, haleluya. Imana irangije, haleluya, Hana aramubwira ngo mutambyi ntabwo nasinze, ntabwo ndi umugore w'ikigoryi. Haleluya. Ahubwo ni umubabaro naje kunihira imbere y'Uwiteka Imana. Imana yumvire gusenga kwawe uyu munsi. Imana yumve gusenga kwawe uyu munsi. Niba ubyakiriye yizamurira icyubahiro, yumve gusenga kwawe, igira ibyo uhindura mu izina rya nde? Haleluya. Uwo munsi Eli warangije aramureba, amaze kumubwira ibyo yumvise amagambo amusubije, aramubwira ngo icyo wasabye Imana, icyo wasabye Imana ikumvira uyu munsi. Haleluya. Ndimo ndavugana n'umuntu uri mu mwuka. Icyo waje wasabye Imana, icyo waje wasabye Imana uyu munsi, Imana ikigusubize, Imana ikigusubize, kandi ikigusubiriza imbere y'abanzi bawe, babandi bagukinaga ku mubyimba, babandi bavuga ngo biragucanze, babone hari ibihindutse. Uraba wakiriye Samweli wawe mu izina rya nde? Ngo Hana ngo arangije asubira mu rugo. Ijambo ryatubwiye ngo ntiyongera kugaragaza umubabaro mu maso ye, atangira gufunga. Haleluya, haleluya. Ngo bukeye Imana yumvira gusenga kwa Hana. Haleluya. Ngo barangije bararyamana, umugabo amutera inda. Mu kirundi gutera inda bavuga byita. Haleluya. Cakira igitangaza cyawe mu izina rya Yesu. Cakira igitangaza cyawe mu izina rya Yesu. Aho babonaga yuko birangiye nuzuke mu izina rya Yesu. Ababonaga ko wahombye niwakire kuzuka. Ababonaga ko utabyara niwakire kubyara. Ababonaga ko utazi ingorane utazashaka, akira ubukwe bwiza, akira ubukwe bwiza. Ababonaga ko usaziye mu bukode, haleluya, kandi ukora n'abandi, yego, akira inzu mu izina rya Yesu. Yakire mu izina rya Yesu. Ugira ibyo watuvuga ngo mvuye mu bukode, mvuye mu bushomeri, mvuye mu gasuzuguro k'abadayimoni. Reka mbabwira sambura mugiye gukora. Ndagira ngo umuntu mwicara muhinduranye intebe, uvuga ngo Mana mpinduriwe amateka. Ngiye kureba
mbona mu nzu y'Imana navuga ngo Mana uhabwe icyubahiro. Nashimye Imana mbonye uyu mupapa ariko ari we ntangaho urugero. Haleluya, haleluya. Yinjiye arangije ntabwo yigeze areba imyambaro yambaye, oya. Haleluya. Yageze hano yibuka ubuhambare bw'Imana gusa, yibuka gukomera kw'Imana arangije agicira bugufi. Nuzagera mu nzu y'Imana ujye uvuga ngo Mana njyewe mbure wowe ushyirwe hejuru. Ukumva ujye ubwira Imana ngo Mana njyewe njye mbure wowe ushyirwe hejuru. Tuyizamure icyubahiro.